Turabasuhuje abakurikiye Ijwi ry'Abarangi TV. Umwanya nk'uyu twiyemeje kubagezaho uko abarangi bakora. Abarangi ni iki? Abarangi ni abamarayika b'Imana baje kuri iyi si gutabara abarushye n'abaremerewe. Twagize amahirwe rero, Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, kugira ngo imbaraga z'Imana zimanukire mu Rwanda, zize zitabara abarushye n'abaremerewe. Umwanya nk'uyu twakiriye umurwayi. Bakwita nde? Nitwa Mukantagwabira Eugenie, nturutse mu karere ka Rulindo, umurenge wa Shyorongi, akagari ka Rutonde, umudugudu wa Bugarura. Ndaje nzanywe n'umugiraneza anzanye kumvuriza aha hantu bita mu Barangi. Ubwo nahageze baranyakira ku bw'uburwayi mfite. Ubwo burwayi nafashwe nabwo ni uburwayi bukomeye cyane. Abaganga barananiwe, muri privé barananirwa, ngo imiti y'ibyatsi bya kinyarwanda birananira. Mbese nibwo nabashije kugira ngo ngere aha hantu. Banyakiriye rero, nabonye ari abantu beza, nabonye ari abantu bavura, kandi mbese harakomeye, ni ukugukoraho marayika agahita ubona hari icyo akoze. Nafashwe n'uburwayi bumfata hasi mu kiziba cy'inda, nkajya nkubitwa n'amacumu impande zose, noneho byajya kugera ku mugoroba nkazamuka nkabyimba muri mugabuzi, ariko n'umugongo ukazira ugaca n'ucikamo kabiri. Sinabashaga gutambuka ngo mbe najya kwihagarika ngo mbibashe rwose, nageragamo bikananira, ubwo nkataka nkarira. Ubwo byari byaranshobeye nyine, narabuze pfu na ruguru. Ariko ndumva nageze mu baganga, ndumva hari icyo bari gukora mbese. Eugenia, utubwiye ko uje mu Barangi kwivuza. Ese abarangi wababwiwe n'iki? Wabwiwe n'iki? Abarangi tubona aho abarangi bakorera nta cyapa gihari kigaragaza ko bavura. Wowe wabibwiwe n'iki? Wabigenze gute kugira ngo umenye aho abarangi bavurira? Nahuye n'umuvandimwe wahageze haza kwivuza, ambwira ko bavura indwara zose, mutekereza uburwayi mfite, yumva mbese nabasha gukirira aha ngaha. Uwo muvandimwe rero yabashije kuntegera, abasha kungeza aha ngaha, ubwo nza kwivuza. Umuvandimwe wawe umuzi hari uburwayi arwaye, cyangwa nuko yakubonye urwaye akakubwira ko yakubonera ahantu wavurirwa? Yambonye ndwaye meze nabi, nuko abona ambwira ko yambonera ahantu ngomba kwivuriza. Wagiye mu mavuriro ya kizungu, ujya mu kinyarwanda birananirana. Ese uraha amahirwe, uriha amahirwe ki ko wageze imbere y'abarangi yo kugira ngo uvurwe ubwo burwayi bwananiwe ahandi? Njyewe mu kugera aha ngaha numvisha mfite kwizera yuko ngomba kuhakirira. Rero turakwakiriye kandi twizeye yuko marayika w'Imana, marayika wavuye mu ijuru, aje kurenganura abarengana, aje kugamburiza imigambi y'umwanzi Satani. Twifuje ko uburwayi bwawe bwazabonerwa umuti imbere y'abarangi, ukazasubira mu rugo umeze neza. Urakoze cyane.